nemera kumwana w'ikinege w'Imana yaje mu bantu ukamutegereje ukuza ko yuje ikuzo. Imana ishobora byose kandi igira impuhwe, niba atagatifurisha umucyo w'urumuri rw'uwo mwana wayo ugiye kuza, azibasesekaze umugisha wayo. Uru rugendo mukirimo ku isi, nibagira indatsimburwa mu kwemera, we gushimishwa no kwizera mwifitemo no kuba ingirakamaro mu bitewe n'urukundo. Kugira ngo mwe abishimiye kwakirana ubwuzu umucunguzi wacu ugiye kuza muri kamere muntu, muzashobore kumusanganira igihe azaza ubwa kabiri yuje ikuzo, mukazahabwa ibihembo by'ubugingo buhoraho iteka. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amahoro ya Kristo.